Akora akazi neza cyane. Ikindi kandi burya abagabo ntabwo bifuza. Iyo ageze mu kazi ntabwo yifuza. Bazaje bakareba. Yego. Ndashaje, imyaka yaranjyanye, bashuti banjye. Ndashaje kabisa, mama w'abana babiri. Baba bumva ko ngo uri Kuko akana. tugifite za baby face nyine z'aho ngaho, ariko turashaje, imyaka iratujyanye. Muzaze munsure, mundebe, tuganire. Abazashaka nimero ya shangazi muzayimbaze, nzayibaha. Hanyuma rero hano hari ikibazo batubajije ngo: ese koko abagabo bose bagomba kurongora rya turo ya mu gitondo? Ego Mana yanjye, ni kimwe kabyara. Gusa umuntu ndabibajije. Ahubwo se utarongoye turiya mu gitondo wazaba warakoze iki? Ndabizi se wa muntu we. Wararana nijoro, ariko mu gitondo buriya iyo ukoze imibonano mu gitondo, ugiye noneho kujya no ku kazi, biba ari ibintu byiza, kuko uzarebe buriya imibonano iruhura mu mutwe. Ntabwo uzaba ubyutse ngo uhite ujya muri dushe, uhite ujya mu kazi, uri kumva? Ngo umbwire ngo ibyo se bibaho? Urabyutse, urakarabye, ugiye mu kazi. Gute se? Ahubwo wowe nimba bukeye, byuka. Buriya bakunda gukora saa 9, saa 10, mu bantu bateze imbere cyane saa 11. N'abantu batabyuka, ku bantu bafite abana bakora hakiri kare. Buriya rero iyo umaze gukora imibonano mu gitondo, iyo umaze gukora imibonano mu gitondo, uhita wumva umeze neza, ukumva utekereza neza, ku buryo nujya no mu kazi wumva umeze neza no mu mubiri wawe, nta kintu kiri gutera stress cyane. Buriya uzakora imibonano wumve ukuntu biba bimeze, suruhuka. Uraruhuka. Cyangwa se natwe nk'abadamu, uzumve ukoze imibonano nurangiza, wumva umeze ute se umubiri wawe? Uba ubangamiwe. Si wumva usa nk'umuntu wabyimbyemo ukuntu se? No mu nda. Ariko iyo warangije, uba ufite liberté, wumva umubiri wawe utembera nta kibazo Neza. kimwe ufite. Okay, ngira ngo rero bari kubyumva. Nanjye nigeze kubibabwira, ndababwira ati pe, hari n'igihe umuntu aba afite stress, ariko itura mu gitondo ikamuruhura, bikaba byatuma, ariko iyo utayimuhaye hari igihe Ese wa ajya mugore utaza kuyimuha, umugore uza kumbwira ati: rero ngiye umuganga akubona unanutse aragukeneye, akubona ubyibushye aragukeneye, akubona uri inzobe aragukeneye, akubona uri muremure aragukeneye. Wa mugari se azava mu rugo ataruhuye mu mutwe nka gutyo, nagera mu muhanda akubita n'aba bakobwa bose baba batandukanye, bizatuma amera ate? Azajya mu kazi se agakore neza? Ujya kumva ukumva babahaye rampuwaye habura mukurikirane. Okay, hano hari umuntu watubajije ngo: ese kuryamana muhuje ibitsina biba ari byiza? Ku Kuryamana mukobwa ku mukobwa. Kuryamana muhuje ibitsina? Eh. Ibyo bintu ubundi, ndumva ubundi kuba mwaryamana ntacyo biba bitwaye, ariko muri iki gihe usanga hari ababebi baba bashaka, baba bumva bashyushye, ugasanga nk'umubebi atekereje wenda nko gukora imibonano, ugasanga afite nko kuba yagupfumbata, ugasanga afite no kuba yakwikinisha, bitewe n'uko wowe muri kumwe nta kintu ushobora kumufasha, ugasanga nibyo biri gutera noneho n'abana b'abasore ibintu by'ibibazo. Kwikinisha ni ibintu biri kubaho cyane, ugasanga umuntu buke, sinzi ukuntu nabivuga. Ugasanga umuntu atunzwe no kwikinisha. Uzaze wanyegere mbabwire. Ubwo ugiye kuri kamera. Aha. Ah, ni danger. Abakobwa rero muri iki gihe ngo bo bararyamana cyane, bakagerekerana kandi Sibyo se ndi kubwira? Ugasanga aramupfumbase, ugasanga havamo kwikinisha. Ese ubundi ubwo nushaka iyo bari gushaka abagore bakahukana, ubundi urambwira. Niyo mpamvu usanga n'iyo umukobwa yamenyereye ibintu nk'ibyo, Nta mugabo kugira ngo umwe. azashake umugabo biramugora. Cyane. Abantu se bafite ikibazo cyo kuba, hari igihe umuntu akoza nk'ibibazo ngo hano barimo barabaza ngo: ni gute umugabo udasiramuye yanyaza umugore akanyamunyaza amavangingo Baba we, agashira? Mbabarira. Ahubwo se abagabo badasiramuye baracyabaho? Barahari rwose, baruzuye. Bariho? Barahari. Bariho? Barahari. Ndetse abantu basiramura ntabwo bahazi. Njye reka mbabwize ukuri, njye ntabwo mba ko bikiba muri iyi si. y'Imana. Biracyabaho se? Yego mana. Aho biva bikagera, umugore udasiramuye yumve ko nta mara afite, ntabwo biba bintu byaryoha pe. Hari ikintu cya kiburamo. Hari uko byagenda kose, hari ikintu cya kiburamo. Burya nawe buriya. Ako si ubundi kankubaza, niba wenda ushobora kuba wenda warahuye n'umuntu, wenda ntabwo waba wahuze n'umuntu batandukanye, waba warahuye n'umuntu wenda umeze nka gutyo. Njyewe ndamufite umushuti wanjye, ntabwo asiramuye, ariko mu by'ukuri njye mba mbona avunika. Ikindi kandi erega nawe arijena, niyo agiye gukora iyo mibonano usanga nawe biramujena, ni ukuri. Ashobora nko kuba yakwiyambura muri kumwe umureba, aba afite isoni. Noneho hari igihe ugira urufini, bajya babyita ifini, ugasanga cyarakururutse, kiriya gishishwa cyose kigera imbere kirayitwikiriye, kandi uburyohe buturuka kuri kariya gatwe. Mbabarire wege, sinshaka kubishakira hano kuri kamera, bishobora gutuma mpindura isura. Reka wihangane da, kuko buriya byanga byakunda bibaho cyane. Ariko Mana, nimba bariho abagabo batisiramuje rero babikurikirane hakiri kare, kuko kwisiramuza ntacyo bitwaye, nta gihe kinini, kuko usanga bitera ipfunwe, mushuti wawe bitera ipfunwe. Tinya ko umuntu nyine muri kumwe murakundana ntiyashobora kwiyambura ngo mugire ibyo mukora, ugasanga nyine bimutera ikibazo. Hano hari umuntu uri kubaza ngo burya ngo nta mugabo urongora umugore we atabanje kumukora ku gituba cye. Ubu se bibaho ubundi? Hariho abantu babikora agahita aza akurira. Yego mama, ushanga nawe ujya umbabara ibibazo uhura nabyo ntubizi ibyo abantu bakubaza. Ibyo njye numva bitakibaho rero. Yewe we. Bitewe n'igihe kinini cyagiciye mbona bitakibaho. Neza ubwo gute? Nibyo mbababwira. Babwira ati se uratashye, umugore ni kumutetesha umuvugishe neza, uragiye ubu ushyiramo, ugushyiramo gute se ubundi? Ari ikibazo gikomeye. Wowe wenda barabwira ati ubundi moteri wakore, moteri uyikozeho uyishituyiranga, ntabwo wambwira ngo nugenda ngo umukoreho, ukore niba wumva ahantu hose byanze ukore kuri za rugongo wumve ubwo wakoze iki, ni ikibazo. Ntabwo ari sawa, ariko ntabwo ari sawa ubwenge kujya mwumve cyane pe. Ntabwo ari sawa. Igihe n'umugore wawe umwiteho, umukarisiye, umukoreho, sheri ndawukunda, utuntu two gutega natwe tuba dushaka guteteshwa. Yego nyine hari umuntu ubyanga se? Umugore wawe wamuhaye keya akwange gute cyangwa guca inyuma gute? Ni ikibazo. Bibaho se? Ntabwo bibaho. Cyane danje gusa nyine. Ibyo ntabwo ari sawa nimba hari n'abantu bakibikora. Aha barahari cyane rwose, usanga baramenyeranye bafata abagore babo nk'aho nyine kwa ko bamenyeranye tu bagahita binjira. Okay, ngaho reka tubareke tubasezereho, tubabwire ngo mukomeze kugira ibihe byiza. Turabakunda cyane abasheri. Yego, bye.